Yindi kundi wacu TV turagarutse tubazaniye andi makuru ashyushye hano muri quartier cyangwa se mu muhana wa Aubrey Odonga. Amazina ni Alex Mungazi. Ubwo turi kumwe n'abatumirwa batandukanye hano b'urubyiruko rwa Aubrey Odonga. Reka dutangire tubegereza batubwire amazina yabo ndetse naho bavuye. Reka dutangire uri mu bumoso bwanjye hano atwibwire. Murakoze. Nitwa Mugwanashaka Nzayiramya. Ndugu mu rubyiruko rwa Aubrey Odonga. Arakoze cyane Nzayiramya atubwiye amazina yiwe. Reka twumve umwegere nawe atubwire amazina yiwe. Murakoze. Nitwa Birori Emeline, ni mu bagize urubyiruko rwa hano Aubrey Odonga. Murakoze. Twakomeza gutyo komeza utwibwira amazina yawe. Nitwa Mutoni Nadine, nanjye ndi umunyamuryango w'urubyiruko hano Aubrey Odonga. Nitwa Moise Adolphe, nkaba nanjye ndi umwe mu bayobozi b'urubyiruko rwa Aubrey Odonga. Murakoze. Barakoze abatumirwa bacu batubwira amazina yabo ndetse naho batuye. Reka dutangire tubabaza ibibazo bitandukanye ariko tutibagiwe n'abantu barimo kudukurikirana gukora subscribe kandi na share kugira ngo mujye mukomeza mukurikire ibiganiro byacu. Reka twongere tubabaze akandi kabazo k'ingenzi. Ese urubyiruko rwa Aubrey Odonga mwaba mufite komite uburyo ikora? Basha kutubwira iyo komite mufite cyangwa se nimba iyo komite ihari? Murakoze. Reka tubaze mwene data hano kandi ngo twatangiye ubumoso bwacu. Murakoze kuco kibazo bajije. Ubaje neza cyane. Ikintu gihari cyo ni ibintu tusanaro tugitangira gushira hamwe nk'abasore, inkumi n'abasore cyangwa se urubyiruko muri rusange. Iyo tugitangira gushira hamwe ejo bundi niho twegeranyije tubadushize ubuyobozi nyine bw'agateganyo. Wenda mwigaza tuzatuvure ariko turashaka tugaragaza ariko ubuyobozi bwo burahari. Ejo bundi twabaye ngabashiraho ubuyobozi usa n'uhagarariye abandi basore muri rusange. Arakoze mugenzi wanje. Reka twumve mushiki wacu hariya Emeline watubwira ese unganiye mugenzi wawe ku magambo atubwiye. Ese ubwo buyobozi burahari nibyo? Ya, ubuyobozi burahari kubera ko ntabwo haba hari urubyiruko nta buyobozi bari buyoboye urwo rubyiruko. Hashize igihe kinini urubyiruko ruhari ruterana ariko mu by'ukuri ntabwo rwari rufite abayobozi basa nkaho bahamye baruyoboye, ariko kuri ubu tuvugana dufite ubuyobozi buhari kandi bunakora neza kuko ngibanda kuri buri muntu wese, ntabwo bufite aho buhagaze cyangwa se uwo bureba kuvuga ngo buhagarariye urubyiruko rwa Aubrey Odonga muri rusange. Dufite abayobozi, dufite perezida wacu, tukagira vice wiwe, tukagira abasekretari babiri, comptable secrétaire, tukagira n'umujyanama. Abo nibo bayobozi batuyoboye muri kino gihe. Murakoze. Arakoze mugenzi wacu Emeline hano batubwiye amagambo meza cyane. Reka twongere tubaze ikindi kibazo tubaza kuri mugenzi wacu Adolphe watwibwiye hariya. Ese ko batubwiye ko hari komite ikora hano ya Aubrey Odonga, ese mukora gute nk'urubyiruko rwa hano rwa Aubrey Odonga? Watubwira uburyo mukoramo? Murakoze cyane Alex. Urubyiruko dufite ubuyobozi bukora neza. Tukaba dufite inshingano zigiye zitandukanye bitewe n'umuntu aho icyo agiye ashinzwe. Njyewe nkaba nshinzwe ibintu bijyanye n'ubusekreteri. Njyewe muri make njyewe ushinzwe icungamutungo ry'urubyiruko bya Aubrey Odonga. Tukaba dukora neza cyane, turakorana, dukora inama buri kwezi. Tuba tugomba gukora inama. Ndumva yibyo. Murakoze. Sawa, arakoze mugenzi wacu Adolphe kutubwira imikoranire bafite mu rubyiruko. Ikindi kibazo nabaza Emeline. Ese Emeline watubwira ni iyihe ntego y'urubyiruko ihari hano? Watubwira? Dufite intego nyinshi zitandukanye. Zimwe turiho turashaka ko tuzigeraho ariko mu by'ukuri urebye kubera ibihe turimo bisa nkaho bigoye en general isi yose impano bafite. Icyo ni kimwe. Ikindi kandi turaha hari benshi batazi umuco wacu mu by'ukuri nk'abanyamurenge. Umuco wacu nk'abanyamurenge, urwo rubyiruko rero kugira ngo ruzabashe kwigishwa cyangwa se ruhabwe inama ku bijyanye n'umuco cyangwa se umuco gakondo cyangwa se wacu muri Kongo aho twavuye. Ikindi harimo kugenda dukora imyidagaduro itandukanye, harimo imikino ihuza urubyiruko rwacu, ndetse si no kuvuga ngo bigarukira ahangaha gusa, bizagera ku rwego rwa Australia ndetse n'ibinaba ngombwa tugere ku isi mu mikino itandukanye. Ikindi zimwe muri projet dufite, hari ikintu gihari kuba twategura abamisi abamista kugira tubashe gukomeza
twateza imbere ubwoko cyangwa se urubyiruko rwacu ni bimwe muri ibyo ngibyo. Murakoze. arakoze cyane no guciye mu ijambo. Ese waba ufite izihe nshingano muri urwo rubyiruko rwa Aubrey Odonga? Okay, murakoze. Inshingano mfite dumwe mu bagize dumwe muri secrétaire mfatanyije na mugenzi wanjye Adolphe. Arakoze cyane. Ese mbaza Adolphe, hariya ni iyihe vision y'urubyiruko, vision cyangwa na mission, ni ibihe bintu mudufitiye muri Aubrey Odonga? Batugezayo vision na mission mufite. Na muri make navuga ku iterambere ry'urubyiruko rwacu. Hano dufite hari ibintu byinshi dufite gukora, nk'urugero ibintu bijyanye na entertainment. Turi gupanga uburyo ki hashobora gukorwa itimu yacu ya soka, ko dufite abantu bagiye bafite amatalent atandukanye mu bintu bijyanye n'umupira w'amaguru. Dufite abandi bafite andi matalent atandukanye, abafite kuririmba. Mbese muri misiyo zacu na vision ntabwo dufite kumenyekana aho dutuye, dufite kumenyekana mu rwego rwa Australia no mu rwego rw'isi bitewe n'imbaraga zacu nk'abasore. Arakoze cyane Adolphe, atubwiye amagambo meza. Reka twumve mushiki wacu Nadine nawe tumubaze, ese ko numvise mutubwira ngo harimo amatalenti atandukanye, ese waba ufitiye iyihe talent nk'urubyiruko? Ni ikihe kintu ushobora kutwereka nk'urubyiruko cyangwa se n'abantu bakuze bakabasha kuduhereza support, bakaduhereza ukuboko? Niyihe talent ufite muri wowe wumva ko wabasha kuyimurikira urubyiruko? Murakoze cyane. Urubyiruko turi benshi kandi tugira talent zigiye zitandukanye. Ngiye kuri nge ikintu nirimbamo cyane, nandika poem mu cyongereza, ariko bibaye ngombwa nazishira no mu rurimi rwacu kugira ngo abatabyumva bose bahabwe kubyumva. Hari n'ibindi njya nkora, kwigana culture yacu, ukuntu abagore cyangwa se n'abagabo bitwara nyine. Arakoze cyane mushiki wacu Nadine, hano atubwira amagambo meza cyane. Kwigana na application bita TikTok ku bantu bakuze batakazi, basha gusubiramo amagambo y'abantu. Ndumva afite impano nziza cyane. Reka tugaruke hano mu bumoso bwanjye twongera kubaza mugenzi wacu hano, ese muri urubyiruko rwa Aubrey Odonga harimo abantu bameze gute, bafite imyaka ingana gute? Ese ni guhera ku myaka ingahe wabasha kutubwira? Murakoze. Urakoze. Ikibazo gihari ubundi tuba twitiranya ibintu urubyiruko, imyaka y'urubyiruko kugomba kubingana, nubwo twese uko twatuganira twese siko tungana, turarutana. Ariko umuntu wese witwa ngo ni umusore cyangwa urubyiruko ahera ku myaka 18 kuzamura, ndetse bavuga ko agaza kuri 45. So kuvuga usangwa ngo washatse gusuruziriko, never, siko bimeze. Ni ukuvuga ngo ari n'abashatse bakiri urubyiruko. Nta myaka dufatiyeho. Umuntu wese uzagora ku myaka 18 kuzamura kugeza n'imyaka 40, ndetse niyo yonarenga. Gusa nuko gusa tutafite abo ngabo imyaka 40 turi kumwe cyangwa se bayirengeje, ariko ni hagati aho kubera ku myaka 18 gusa kuzamura. Arakoze mugenzi wacu hano utubwira rwa Aubrey Odonga. Ese ibyo bintu mubitegura ryari, mubiteganya ryari kugira ngo mutangire kubikora? Ayo matalenti abarimo murumva mwabitangira ryari? Murakoze. Mu by'ukuri kugeza kuri ubu turatekereza ko iyi korona iramutse ivuyemo vuba twatangira ibikorwa byacu. Igisa nkaho kidutangiriye ni kubera bino bihe turimo. Urabona ntabwo bemera ko abantu baba bahura, ntabwo bemera ko sohoka hanze bashagura muri benshi. Kubera izo mpamvu biracyari nk'imbogamizi kuri twebwe, ariko duteganya ko mu gihe bazabemereye ko abantu batangira muvuma zabo zose, icyo gihe tuza dutangira ibikorwa byacu nyirizina. Urakoze cyane Berine. Reka tubaze umuyobozi hara secrétaire Adolphe, ese hari support mwamukeneye kuri komite nkuru y'abantu bakuze baturuta? Ese iyo support murumva muyikeneye cyangwa se murihagije nk'urubyiruko? Mu by'ukuri ntabwo twihagije nk'urubyiruko, dukeneye support cyane cyane advice. Dukeneye advice, sinzi ukuntu nabyita mu rurimi rw'inama. Dukeneye inama nk'urubyiruko kubera ko bari n'abantu baturuta kandi n'abantu bazi ukuntu ibikorwa bigenda. Mu by'ukuri dukeneye support, kandi si support gusa and advice, dukeneye na support iri financially, ndetse mu gutanga amafaranga ko
ikintu cyose gikorwa n'amafaranga, natwe urubyiruko dukeneye kwiteza imbere mu buryo bufatika. Murakoze, ndumva ari ibyo. Arakoze cyane. Tugeze ku musozo wacu, reka tubaze Nadine hano ikibazo cya nyuma tuza kubasezera abatumirwa bacu. Ese Nadine, akabazo k'amatsiko, waba ufite imyaka ingahe cyangwa se ufite imyaka yemerewe kuba muri urwo rubyiruko ubwo batubwiye ngo ni ugutanga ku myaka 18? Murakoze, mfite imyaka 19, urumva ndemerewe. Arakoze cyane. Reka tujye ku musozo wacu w'ikiganiro. Shimira abatumirwa bacu babashe kubana natwe uyu munsi wa none, tubifuriza gukomeza gukora subscribe kandi na share. Mwumvishe ko tukoze ikiganiro cyiza cyane. Turasaba ababyeyi bacu, turasaba abantu badukuriye kugira ngo batube hafi, kugira ngo iyi channel cyangwa se iyi Kundi Iwacu TV kugira ngo dukomeze kwamamaze ibikorwa by'urubyiruko cyangwa se ibikorwa bya Australia cyangwa se gusohoka hanze y'igihugu. Kandi tubifurije kugira ngo mugire amahoro y'Imana, mukomeze mukore subscribe aho muri hose.